Umva rero bajyama, dore akazi karabuze, twisatira akazi aho kugira ngo tuzashyirwa tunywa amayoga, twihigira akazi. Sha, byo by'akazi karabuze. Wowe urabibona ute? Akazi nubwo kabuze ko njyewe ntabwo naza, njyewe nzishakira amakuru, njye nibonera amafaranga kuri YouTube. Wowe nibyo ushaka? Ibyo nshaka. Ariko njye mfite igitekerezo. Kera. Hano hirya hari abantu bahanyura bagiye guhaha. Yego. Bakagenda bagiye bafite amagare, bafite n'amafaranga. Umuntu yagenda akajya bambura, umuntu akajya abona icyo kurya. Ahubwo aho ngaho turajyana. Ariko uzi yuko njye mbere nakoreraga amafaranga menshi, none ubu ngubu sinkibona n'akazi. None Ndagira ngo ahubwo uzi uko naryaga gatatu ku munsi, nkaba nsigaye ndya rimwe ku munsi. Ko numva bibabaza. Ubu ngubu ndafatanye n'umugongo. Tugomba gushaka amafaranga, ntitubure utwe. Urabyemeye cyangwa ntubyemeye? Umuntu asigaye anywa icupa rimwe, yaranywaga 10 ikazi akayimena, none umuntu asigaye anywa akarikeri ka fo. Tugomba kuyashaka, tugasubira ku nzoga nyayo, tukarya tugahaga, ndayafatanye n'umugongo. Umva se, njyewe reka mbabwire, nubwo muri mumpata ibiyobyabwenge, njyewe mfite mikoro yasigiye n'abakurambere. Njyewe dore ngiyi, njyewe ndanishakisha amakuru kuri YouTube, njyewe nibonera amafaranga ntibye. Muzinywere n'ibi ngibi mwabimpaye ntabishaka. None ubwo twivumbuyeho? Njyewe mpisemo kubivumbura, njyewe ndabona nta hantu mwangeza. Kubera iki? Njyewe mfite mikoro zanjye nasigiye n'abakurambere. Papa, papa, ngo urivumbuye, ngo udusigiye inzoga zacu, ngo ntabwo uzagaruka kuzinywa. Twagiraga amahirwe tukabona icupa rimwe, ariko se ugiye mu banyamakuru, ntiwize, ntiwakoze iki? Nimba abakurambere bari barize bafite agasipiriyasi yo gufata amakuru, wowe uragenda ubyiyishyiremo. Kuba ntarize, mwebwe mutarize, nzarebe uzasarura ibyiza. Nimugende mwibe, njyewe nzashakisha amakuru nyagurishe kuri YouTube kandi nzunguka. Ah, sha, gerageza sha, genda abona usa nk'uri gushingirira amashu cyangwa ukaronga inyama. Nutagosora ifu nanjye nzabimenya. Wipfa ubusa, buri muntu wese akora ibyo. Wowe urata igendere ngo umunyamakuru. Aha turajyana cyangwa ntitujyane? Njye ntabwo wanansiga, ahubwo ndakwereka ahantu hanyura abafite amafaranga. Nigendere ajye kuba umunyamakuru. Nagenda, ahubwo wowe haguruka nkwereke aho abantu bagiye guhaha bafite n'amagare babibereye. Nawe uri aho umunyamakuru wese warize. Najye kuba umunyamakuru. Genda ube umunyamakuru we wize se ntamugire. Ako se nubwo bantu nzabigenza ntera? Ako se mikoro zanjye zo ni nzima? Ariko menya ari nzima, nane zamfashe zibe na nzima, ariko ngenda byizeye ni nzima rwose. Kandi n'iyi ngiyi ariko menya ari nzima, n'iyi nipfa nzakoresha iyi ngiyi. Ku bikoresho mbifite, baba bagiye gukora ikigo bazahomba. Zose ni nzima, ndabyizeye kuko nzabikora. Yo, reka ntangire nshakishe n'amakuru, ndahera ariko ndayabona. Mutege amatwi mwumve itangazo. Baturage mu mudugudu w'Amayeri, mwaramutseho. Murasuhuzwa n'umunyamakuru wanyu urimo ubasuhuza. Bo umurenge wa Mayeri, akagari ka Mayeri, arabamenyesha yuko umunsi mufite inama iri butangire isaha ya saa 8. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Bayijemo. Ntabwo, reka tubanze tumwegere twumve uko bimeze. Ahubwo tumwatake, tumuhere wasanga. Mva mukinga, burase yajyana nta kintu afite. Hano hanyura abantu. Uretse tubanze tumubaze nawe uko bimeze, uretse tubanze. Umva, hano hanyura abantu bafite amafaranga gusa, nta mukene uhanyura, yaba umwana cyangwa umukecuru afite amafaranga. Wowe urabizi. Reka tubanze tumwegere, ariko tubanze tumenye uko bimeze. Jackson. Gatoto. Amakuru? Ibyago ko munyatatse mu isenga ryanjye. Ahangaha se ni uko? Aka niko kazi kanjye, ahubwo murakoze. Twereke ikarita y'akazi uva hano niwe ukore. Ubwo urambaza ikarita y'akazi, reka ikarita. Kwanza amahoro twashyizeho, kwanza ubwumvikane twashyizeho, ubundi Wasanga mu isenga ryanjye mugatangira no kuzana ibintu by'ububi. Ahubwo mbwira ngiye ngo uturitse igufa. Uzanye ubugoryi. Ahubwo reka twumvikane aho kugira ngo Nta muntu uwo mutwe. Twumvikane nyine, n'ubundi natwe twari tuje, umva nyine, natwe twari tuje kwambura Reka tubanze abantu. twumvikane. Natwe twari tuje kwambura abantu, kandi ndabona wavamo umwambuzi mwiza. Reka ahubwo dufatanye kwambura Hano abantu. ushaka kumpa akazi. Reka twumvikane noneho numve icyo ushaka, icyo dukora. Ushaka ko twumvikana ibiki? Niba mushaka ko twumvikana, mukurikize amabwiriza yanyu. Si ngombwa. Kandi ntibyemeye ko dukora. Mwese urumva byagenda? Ibyo ntabwo nabyemeye. Genda abona turusha imbaraga n'umujinya. Reka dukorane kugira ngo bigende neza. Mbese uramwizeye? Wasanga ari umwambuzi, ko nabonye asa nk'abambuzi. Umuntu ushaka ko twumvikana njyewe nawe, banza kumuhereza ikizami. Nta. Iriya gare muraribonye? Naribonye. Ndimo kurishaka muringezeho mu minota mikeya. Ibyo tuba twarariwe, uru ruhu urabona ari urw'umuzungu, nta miyaga. Vuba vuba. Umusaza yaragutumye utuntu. Sha, ufite n'akagare keza, ariko si igare bari gusa angahe bro? Niko. Ntabwo ari ukugusaka rega. Wigendere cyangwa mpite nkurangize. Urangize. Bwira nkurangize nako kagorofero ndagasigara. Bose wabonye ko twabuzanye. Umuntu nabatumye ari he? Okay, basore bato, ndabona twakorana, ariko n'umuntu ndamukeneye. Mwese yemere ko dufatanye amaboko yanyu hano. Iminota 12 turatumuzanye. Iyo ni myinshi, 6. Ndaza ndijyana Dubai na Mombasa. Baturage b'umudugudu wa Mayeri, mwaramutseho, mutege amatwi mwumve itangazo. Irukanka, bigenze bite? Mpuye n'abambuzi hano hepfo, baramfata ngiye ku isoko, ngiye gushaka ikintu cy'umusaza wanyambuye n'igare ryanjye ahubwo. Gira neza, abantu baba babibonye, humura ndagufasha, ndi umunyamakuru. Usibye abana bari gukina umupira rwose, nibo bantu babibonye Bararitwaye neza. Barajyanye. Wowe gumya mbanze mbaze abo bana, humura ndagufasha. Nongeye kugira igihunga mu mudugudu wa Mayeri, nshira hano hirya nsanga hari umusore bambuye igare. Ndagira ngo mumbwire ko hari ikintu mwaba mubiziho, kuko ambwiye ko mwari muhari. Nibyo, baturage bo mu mudugudu wa Mayeri, nsanze umudugudu wanyu harimo ikibazo cy'umusore bambuye igare, ambwiye ko hari abana babibonye. Reka mbegere mbabaze uko byagenze. Yemwe bana, umusore bambuye igare hepfo, hari ikintu mwaba mubiziho? Njyewe ngiye kubona mbona umusore wambaye nka rushimusi, bari babiri, mbona bafashe uwari uri ku igare baragigira, umwe bararifashe igare araryikora araryamya, noneho undi basigara bagigira, baragiye, bamwatsa ingofero, baragiye. None ubusanzwe se ubundi barahamburira? Tubyire. Hari ahantu basanzwe bahamburirana. Nijoro iyo ndyamye njya numva induru, abantu bari kugigira, rimwe na rimwe bakayicara n'abantu. Se none se waba waruje gukora iki? Njyewe nari nje kujyumuza boro yanjye hariya tuhazi nk'aho tujyumuriza amaboro. Hano nari nizeyemo ayo kugura amata. Tubyire, umugabo babica hano hepfo, hari amakuru abiziho? Nanjyewe ukuntu namubonye, nabonye abantu bamanutse hepfo, barangije maze baramukubita, maze bahita bamwaka igare ryiwe, maze bahita bamwaka n'ingofero, maze bahita bagenda. Ntabwo bamwishe se? Nibyo ndi kukubaza. Papi, ntabwo bamwishe. Umwe yahise amukubita, undi maze ahita ajyana igare. Umusore bambura ari wowe, ko wari uhari, wabibonye ute? Tubyire. Hariya hejuru yewe bantumye biswi y'umwana, ndabona umusore umwe yafashe undi, undi afashe igare ari kurimanukana hano hepfo, barangije baranarwana, undi amwambura ingofero. Yego, abantu bagurishiriza imari hariya hepfo waba ubazi? Abazi cyane. Hariya hepfo hari ibikombe byo mu rugo naho mbyigenewe mbigurishiriza kugira ngo nyine mbone ayisege. Hari ibigo bikureba nabi cyane. Mbese ujya ubigurisha? Ni cyane. Gusa ubwo kugira ngo bigurishe, ubwo urabona koko hari amahoro bizakujya ukiri umwana? Bizo birayama cyane. Wibonera y'amafege, ntabwo urakoze gutanga amakuru. Murabyumve nyine, mugomba gukaza umutekano n'amarondo. Mumva ko abajura bataha ngaha bambuye umuntu igare. Ni umunyamakuru ukorera mu mudugudu wa Maheri. Murakoze. Ese buriya munyamakuru azamvuganira bikundera? Ntabwo ndasubira mu rugo nagiye kuririmba, ariko buriya munyamakuru ashobora kumvugana.